ubaye ikaze nshuti bakunze babaho neza nongeye kubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza ndetse no kunogerwa n'ibiganiro baho neza tuba twabateguriye ndetse no kunogerwa n'inama tuba twabahitiyemo kubagira dore ko mutwandikira muri benshi dore ko mutwereka ko ari iz'ingirakamaro zibafasha akaba ariyo mpamvu rero natwe tutazahwema kugenda tubagezaho icyagerera imibiri yacu akamaro kugenda tubagezaho inama zadufasha zabafasha kubaho neza kubera ko buriya mu buzima bwa buri munsi nubwo umuntu aba agira abandi inama ariko nawe aba azigira buriya rero iyo hari byinshi ubashije kumenya iyo hari byinshi ubashije kunguka biba bigiriye akamaro abandi bikagirira n'akamaro umubiri wacu bikagirira akamaro buri muntu wese ukunda amagara ye buri muntu wese wifuza kubaho neza nk'ibisanzwe muri kumwe nanjye mujyana mu buzima bahaye ikaze hari umukunzi wacu wari watwandikiye atubaza niba c ishobora gukira niba yakira twamubwira umuti kubera ko ayimaranye igihe kirekire uyu munsi rero ntuzaniye umuti umuti uvura ubwoko bwa hepatite zose uyu muti uvura uburwayi bwose bw'umwijima uyu muti ni umuti mwiza ku muntu wese ufite ikibazo cy'umwijima ubundi wakwibaza uti umwijima ufitiye akahe kamara umubiri kugeza ubwo umwijima wonyine urwara umubiri ugahangayika umubiri ugacika intege ndetse bikagera n'aho uguhitana umwijima ufitiye akamaro umubiri gatandukanye kuko ibitabo by'abahanga b'abashakashatsi bagiye bandika ko umwijima ufitiye akamaro umubiri wacu umwijima rero ukaba ufite imirimo irenga magana atanu ukora icyarimwe mu mubiri wacu urumva ko rero umwijima ufitiye akamaro kanini umubiri wacu ntabwo byose rero twabivuga ngo tubirondore ariko ngewe kukubwira bimwe mu byo umwijima ufatiye runini umubiri wacu akamaro gakomeye ku mwijima ni ukurema no gukwirakwiza isukari iyo isukari ibaye nyinshi cyangwa wanyoye isukari nyinshi umwijima urayihindura ukayihindura amavuta kandi inyubakamubiri nazo zaba nyinshi umwijima ukazihindura isukari urumva ko rero umwijima ufite akamaro gakomeye cyane aho wibeshye ugafata byinshi umwijima urwana no kubigabanya aho wibeshye ugafata bikeya umwijima ugafata muri bya bindi bikeya wari ufite ukabikoramo ibikenewe kugira ngo uruganda rw'umubiri rubashe kuba rwubakitse kugira ngo umubiri wawe ubashe kwirwanaho ugende nta kibazo ufite umwijima kandi ufata inyubakamubiri n'urugimbu ukabihindura indurwe n'imisemburo umubiri uza gukenera urumva rero ibi biha ubushobozi umwijima gukora amasaha makumyabiri nane kuri makumyabiri nane kuko uruganda rw'umubiri wa buri maso waba usinziriye ntabwo umubiri uhagarara gukora ntabwo umubiri uhagarara ngo ni uko wasinziriye oya ibice byose by'umubiri biragumya bigakora nk'ibisanzwe umwijima rero ni wo unogereza inyubakamubiri zigakwirakwira mu bice byose by'umubiri aho zikenewe aho ariho hose mu mubiri umwijima niwo urwanya imiti ikarishye niba wanyoye umuti ukarishye umubiri utari bubashe kwakira umwijima rero urwana na byo bwa bukarihe bwari bukarihiye umubiri ukabugabanya hanyuma ukabusohora umwijima kandi niwo ushinzwe gusohora indurwe zashaje ukongera ukarema inshyashya umwijima ubwawo niwo wishakira imyunyu ngugu uza gukoresha mu gasabo k'indurwe umwijima niwo uhunika vitamine a vitamine b douuze vitamine D vitamine e vitamine k akaba ari n'ayo mpamvu umuntu uriye inyama y'umwijima abariye ariye izi zose kubera ko umwijima ariwo ufasha guhunika izi vitamine haba ku muntu ndetse n'inyamaswa umwijima kandi ugira uruhare runini mu gukora abasirikare b'umubiri ndetse no gusukura umubiri no gusohora imyanda mu mubiri dece, birumvikana rero umwijima ufasha gushyira gahunda nyinshi z'umurongo w'umubiri ngenderwaho urumva ko umwijima ufatiye runini umubiri wacu umwijima kandi ugira uruhare runini mu kurema uturemangingo dushyashya tugenda twongerwa mu maraso yacu murumva ko rero umwijima ari inyama yihariye ifite akamaro gakomeye k'umubiri wacu iyo rero umuntu hari byinshi atabasha kugenda aho umubiri bitewe n'ubwoko bw'amaraso ye nk'uko na gembe babwira rero umubiri wacu ugenda wirwanaho muri bya bindi umubiri udafite ukagenda ubishakisha ibi byose rero umwijima ubigiramo uruhare kugira ngo ube uriho uhumeka kugira ngo ube uriho ugenda neza nta mazi wanyoye mu gihe imodoka yo ishobora kubura amazi ikaka umuriro umuriro ukaka imodoka yose ikaba yashya ariko umuntu we waba wanyoye amazi utayanyoye umwijima ubasha kwirwanaho kugira ngo ubashe kugenda utembere nta kibazo na kimwe ufite rero kugera ku rwego rwo kurwara nuko hari byinshi uba wimye umubiri wawe nuko hari byinshi uba wahaye umubiri wawe ukawunaniza bikageraho umwijima ukananirwa kwakwirwanaho kwirwanaho kukarangira ni naho hatangira guturuka uburwayi bw'umwijima nkuko mbibabwira kwirinda biruta kwivuza niyo mpamvu rero uba ukwiye kwirinda mbere niyo mpamvu rero njyewe kukubwira uko wakwirinda ndetse n'ibyarinda umwijima wawe bikawurinda kwangirika icya mbere irinde kunywa inzoga nyinshi zirengeje urugero kandi nunabishobora uzireke burundu ikindi cyagufasha kurinda umwijima wawe ni ugufata amafunguro asukuye atarimo umwanda ugafata ifunguro risukuye neza ikindi ushobora gufata amafunguro arimo ibisukura umubiri aha twavuga nka tungurusumu beterave pome avoka burikori indimu ndetse na cyayi cyayi. buriya cyayi nayo ni nziza ku bantu bakunda kunywa cyayi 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 isukura umubiri igafasha umwijima gukura iyo myanda mu mubiri ikindi ugomba kwirinda kunywa itabi ikindi ugomba kwirinda gufata amafunguro arimo amavuta menshi kuko amavuta menshi abangamira umwijima ukirinda ibintu byo mu nganda byongerwamo amaporoduwishimiki kuko nabyo bigenda byangiza umwijima iyo bibaye byinshi nko ku bantu bakunda guhahira mu ma ugasanga yitungirwa n'ibintu byo mu bikombe byo muri arimantasiyo ibi bizagutera umubyibuho ukabije bigutere ibinure byinshi mu mubiri bigutere ibinure bibi mu mubiri hanyuma umwijima wawe wirangire wangiritse ni byiza rero ko ugomba kumenya uko umubiri wawe uhagaze niba rero utazi uko umubiri wawe uhagaze niba rero utajya wisuzumisha cyangwa ngo wipimishe umenye uko uhagaze ukajya kwa muganga ari uko warwaye ukajya kwa muganga ari uko warembye nakugira inama byibura yo kuzajya ufata akanya buri mezi atatu ukipimisha ukisuzumisha ukamenya icyo ubura mu mubiri wawe ukamenya icyo ugomba kongera ukamenya igikenewe kugira ngo umubiri wawe ukore neza rero twabigufashamo uje kuribaho neza turagusuzuma tukagucisha mu cyuma tukareba umubiri wawe wose uko uhagaze tukareba umubiri wawe wose ikibura cyangwa icyo ugomba kugabanya kugira ngo umwijima wawe ukore neza kugira ngo inyama zawe zose zo mu nda zikore neza aba ari impyiko yaba ari umutima yaba ari urwagashya kubera ko izi nyama zirakorana bya hafi uko umwijima ukora uturemangingo ukuyungurura uvana imyanda mu maraso aya maraso aba agenda agasubira mu mutima uko umutima utera rero izi nyama zo mu nda ziba zigomba kuba nta kibazo zifite ziba zigomba kuba nta myanda irimo nta myanda ribunyure mu mitsi dore ko hari abantu benshi uburwayi bw'imitsi bwajengereje dore ko hari abantu benshi imitsi ibemereye nabi bitewe n'uko hari imyanda itambuka mu gihe bananije umwijima utari gukora neza ukabona umuntu ahorana infection yo mu maraso ukabona umuntu ahorana umunaniro ukabona umuntu nta mbaraga kigira bitewe n'uko utiyitaho bitewe no kutanywa amazi hari benshi impyiko zihagarara ku munota wa nyuma bitewe no kubura amazi ugasanga umuntu impyiko zarumye ntago anywa amazi yinywera inzoga gusa yinywera ibyayi gusa rero ntago ari byiza kugera ku rwego rwo kurwara diyabete ni uko hari ibyo uba wiyumye ni uko hari ibyo uba wimye umubiri wawe kandi ubikeneye rero waza kuribaho neza tukagufasha unyuze kuri zeru karindwi icyenda rimwe cumi na gatandatu icyenda gatatu makumyabiri na karindwi cyangwa ukatwandikira kuri emeli yacu umutinyarwanda arobaze gmail akadomo komu rero umwijima ugenda ugira uburwayi butandukanye bitewe n'ibyo byose tumaze kubabwira umwijima ugenda urwara bitewe n'ibibazo wahuye nawo bitewe n'urugamba rutoroshye uba uri kurwanirira umubiri w'umuntu ni nayo mpamvu rero kugira ngo ugere ku rwego rwo kurwara hepatite ari uko amavirusi aba yabaye menshi mu mubiri ari uko amavirusi aba yabaye menshi mu mubiri akuzura mu mwijima umwijima rero ukananirwa kwihanganira aya mavirusi akaba ariyo mpamvu uzagira ikibazo cya hepatite bitewe n'amavirusi yinjiriye umwijima wawe kuko hepatite iterwa kenshi n'amavirusi akaba ariyo mpamvu rero uba ukwiye kwitondera imirire yawe uba ukwiye kwitondera iminywere yawe kugira ngo urinde umwijima wawe kwangirika kugeza ubu rero hamaze kugaragara ubwoko butanu bwa hepatite bushobora kwibasira umwijima harimo hepatite a hepatite b hepatite c hepatite d hepatite e gusa nk'uko nababwiye ko umwijima ubasha kwirwanaho ukirwanirira hari igihe hari bumwe mu burwayi bw'umwijima ushobora kurwara bikazagera igihe bukikiza ariko ubwoko bwa hepatite b na se nizo zikunze kuzahaza abantu benshi nizo zikunze guhitana abantu benshi bitewe n'uko ubu bwoko bushobora gukora utubyimba mu mwijima twa tubyimba tukazakuviramo kanseri akaba ari bwo bavuga ko umuntu yishwe na kanseri y'umwijima kuko iyo wa mwijima wamaze kubyimbamo utubyimba bica intege umwijima ugasanga kakazi kose umwijima wakoraga karahagaze akaba ari byo bikuviramo kuguhitana naho hepatite a na hepatite e nk'uko nababwiye ko mugomba gufata amafunguro atunganyije atarimo imyanda ubu bwoko bwa hepatite buterwa no kuba wariye ibiri mu no kuba wariye bidatunganyije wa mwanda wamara kuba mwinshi mu mwijima utakibasha kuwusohora bikakuviramo kurwara hepatite a cyangwa hepatite e hanyuma hepatite b hanyuma hepatite b c na d nizo zishobora kwandura byihuse kubera ko ubu bwoko bwa hepatite bushobora kwandurira mu matembabuzi mu gihe wegeranye n'uyirwaye ashobora kubira icyuya icyuya cye nko mu gihe mwararanye umuntu urwaye ubu bwoko bwa hepatite ashobora kubira icyuya cya cyuya cye kikakujyaho nawe ukaba wayandura mushobora gusomana nko ku bantu bakunda gusomana usomanye n'umuntu urwaye ubu bwoko bw'uyu mwijima nawe amatembabuzi ye akakujyaho ahita yinjira mu mubiri ukaba nawe wakwandura ubu bwoko bwa hepatite akaba atari byiza rero ko nko ku bantu bakunda gusomana ntabwo ari byiza kugenda usomana n'abantu bose ubonye ntabwo ari byiza kwemerera umuntu ko gusoma atari uwo mwashakanye kandi n'abashakanye ni byiza ko mwabanza kwipimisha mukamenya ko nta n'umwe urwaye epatite ukamenya ko nta n'umwe ufite ikibazo cy'umwijima dore ko hari benshi bashobora kwandura ubu bwoko bw'umwijima ntabimenye akazabimenya ari uko byageze ku kigero cyo hejuru akazabimenya ari uko umwijima wananiwe kongera kwirwanaho umwijima wahagaze cyangwa akabimenya byamaze kuba kanseri akabimenya ntagaruriro niyo mpamvu rero nakubwiraga ko kwisuzumisha ari ingenzi niyo mpamvu nakubwiraga ko kumenya uko umubiri wawe uhagaze ari iby'ingenzi ari iby'agaciro dore rero umuti uzagufasha guhangana n'uburwayi bw'umwijima uburwayi bwa hepatite zo muri ubu bwoko bwose twavuze uyu muti urazihangamura hanyuma umwijima wawe ukongera ugakora neza ufata ibiyiko bibiri byifuye amagaru hanyuma ukabitogosa muri litiro y'amazi bikabira byamara kubira ugateruraho ugatereka bigahora byamara guhora ugafata ibibabi by'umubirizi ushobora gufata ibibabi bitanu cyangwa icumi bitewe n'uko umubirizi washishe cyangwa ari mutoya utarashishe cyane niba ari ibibabi binini ushobora gufata ibibabi bitanu niba ari utubabi dutoya ushobora gufata ibibabi icumi hanyuma ukabironga neza ukabikorera isuku nkuko nakubwiye ko umwijima ukenera isuku cyane ugomba kubironga neza bihagije hanyuma ukabifata ukabivugutira muri wa muti wamaze gutunganya nkubwira ko umubirizi wo nta gutekwa uba ugomba kuwunywa ari mubisi niyo mpamvu wa muti wa magaru wamaze gutogosa wamaze guhora uhita ufata umubirizi ibibabi bibisi ukabivugutiramo ukavuguta bikareta neza bikazana urufuro hanyuma byamara kureta neza ukawufata ukawuyungurura ukanywa litiro buri munsi ntabwo ari ngombwa ngo litiro yose uyinywere rimwe ushobora no kugenda usomaho muke muke umunsi wose ukarangira litiro wayimaze mu gihe cy'iminsi mirongo itatu gusa ubwoko bwose bw'umwijima waba urwaye epatite yose waba urwaye iyo ari yo yose mu gihe cy'iminsi mirongo itatu gusa umwijima uba watangiye kongera gukora neza mu gihe rero nabwo uri gutunganya iyi fu ya magaru ugomba kubikorana isuku ihagije ugomba gusoroma ibibabi bya magaru hanyuma ukabironga neza n'amazi meza bibaye byiza wajya unabirongesha amazi atetse wizeye ko nta mikorobe zirimo hanyuma ukabyanika ahantu heza hafite isuku warangiza ukabisekura ugakora agafu gafite isuku ibyo byose ugomba kubikorana isuku kuko umwijima kuko umwijima ukenera isuku akaba ari nayo mpamvu usanga abantu benshi bishyiramo ko imiti y'ibyatsi itera umwijima ugasanga abantu benshi baravuga ngo imiti y'ibyatsi itera uburwayi bw'umwijima ahubwo ntabwo imiti y'ibyatsi itera umwijima imiti y'ibyatsi iravura kandi cyane ahubwo imiti y'ibyatsi itera ikibazo ku muntu wabitunganyije nabi ko umuntu ufite umwanda niba ufashe ibyatsi ukabisekura bitaronze niba ufashe ibyatsi ukabisoromana n'udukoko wenda niba wagiye gusoroma umuti mu ishyamba ukawusoromana n'udusimba ukaza twa dusimba ukadutekana cyangwa ukadusekurana ibi byose rero nutagira isuku mu muti wose uri gutunganya bizagutera ikibazo bitewe n'uko ushobora gukuramo izindi mikorobe zi uburwayi aho kugira ngo wivure murakoze cyane rero mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima mbifuriza kugira ubuzima bwiza aho muherereye hose imana ibarinde kandi ibongerere amahoro n'umugisha mu byo mukora byose ndakwibutsa rero gukanda kuri sabusikarayibu cyangwa se abone niba ari ubwa mbere wari udukurikiranye cyangwa niba wajyaga udukurikirana ntubikore ndakwibutsa kubikora kugira ngo utazacikwa n'ibindi byiza byinshi tuba turi kugutegurira mu buzima bwa buri munsi